Kwagiye mubwire abantu bashiringe stress iraza ntabuza kwikwira ready come over here ese noneho ndashaka kubaza noble huza yaburiye brutique yaburiye najya nje bayitwaye se butimbiri bwashyamba nimuzi tugiye kurebera hamwe ariko Bruce Melody ati ndakwanga yabibwiye agasaro kuva 2015 Umvana. Ah, ari muze kwamvu twavuze inshuro nyinshi. Impamvu nababangaye nuko nziko ku bintu kirekeranye n'umuziki. Ibi bintu bisobanura. Katarafatwa. Abona katarafatwa atangiye kugera ku gafemu na katarafatwa. Imva n'imvano ibi ni iyihe? Muraho ariko. Ngayo nguko. Nishimiye kubana nawe. So Godfather njyewe nka opinion yanjye kuri kiriya kibazo ni ubundi mu buzima busanzwe iyo umuntu kuko nko muri 2015 ndakeka nka buriya nka Bruce Melody yari afite nk'imyaka reka tubare nko muri 20 wenda ni 5 hafi aho nibwo yari mukuru akirimo arasohora za ndirimbo bita za telefone urumva nyine nawe abona katarafatwa abona katarafatwa atangiye kugera ku gafemu gakeya avuga ati bizacamo nyine ubwo icyo gihe urumva Bruce Melody ba Mico the Best nibo bari bamuri imbere ubona ko nyine aribo bantu bahedinze bameze neza ariko Bruce Melody nako avuga ati ko byagenda kose nanjye kazafatwa ariko nyine agasohora indirimbo zigakundwa rero muri icyo gihe birashoboka ko umuntu ashobora guhura n'umuntu wenda burya ikintu kiba tugomba kureba n'imyaka imyaka niyo ugomba kureba iyo irenze 18 ibyaba byose nje mba numva nta kibazo cyaba gitwaye so ubwo rero nta muntu udakora amakosa nta muntu udasambana n'abantu bose barimo hanga bose barabizi ko hari abakobwa bahura nabo hari abantu basambana hari abo batera inda bakamubwira ati aho kugira ngo nyibyare yikuremo akamuha amafaranga akajya kuyikuramo hari abakoresha izo za metode za contraceptives zo kugira ngo birinde ibyo ni ibintu byose usanga umuntu muri iyo myaka bagomba kurangwamo kandi nabamukire kubaye uri kiremba so ibyo byose rero iyo bimaze kuba umuntu wenda ngiye nta nubwo ndi kubivuga wenda kuri Bruce Melody gusa n'undi muntu ibyo byose iyo bimaze kuba ukagera aho ugafata risque yo kuvuga ati ngiye rekanemere mbyare ukamenya ko uwo mwana ari uwawe ukamenya yuko ugomba kumwitaho ukamutekinga care byose buri kintu cyose ubwo nyine uba wemeye gufata inshingano zo kwita kuri uwo muntu ibyo byose iyo wabyemeye ikigomba kubaho cyose mu gihe utitaye kuri uwo mwana wawe mu gihe utitaye ko wabyaye cyangwa kuwo mwabyaranye uko byagenda kose uwo mwabyaranye abagomba gukomplaininga akavuga ati hari umuntu twabyaranye utarigeze amfasha muri ibi nibi kandi icyo gihe birumvikana niyo yagiye mu nkiko urabisabwa kubera ko ufite izo nshingano zo kubikora so ibyo byose rero bimaze kubaho ahubwo tugaruke tuvuge ngo ko twamaze kwemeranya ko tugiye kumubyara izo nshingano hagati y'umubyeyi y'ababyeyi bombi ninde uzifata ninde ugira mu ruhare aho rero Godfather ari naho tugomba kugenda tukitsa tukamenya ko bamaze kubyarana Bruce Melody amakinga sure ko umwana ari uwe kubera ko nge uyu munsi n'umukobwa muteye inda akambwira ngo namuteye inda nge twabanza tukajya muri laboratoire nkareba ko umwana ari uwanjye ntago nabyizera so mugihe rero amaze kubona ko umwana ari uwe yamaze kubyemera ko ari uwe Bruce Melody yakoze iki byagenze gute ese nyina cyangwa mama w'uwo mwana byagenze gute kugira ngo agende habamo ibyo bibazo n'ibibazo kugira ngo n'ibintu bize mwitangazamakuru icyo rero nicyo twagakwiye kurebaho mbere yuko wenda tujya kumenya impamvu umuntu aza muri social media kuko nago njyewe yaba ari gasaro namutera ibuye yaba ari na Bruce Melody ntago namutera ibuye kuko buri muntu wese abafite inzira anyuramo kugira ngo ikibazo cye gikemuke hari ubona ko social media ariyo nzira nziza hari ubona ko kujya mu nkiko ariyo nzira nziza hari n'ubona ko kugenda akaba agakontakta umuntu ako kanya akaba yamuhamagara cyangwa akagenda akamureba face to face byaba inzira nziza buri muntu wese agira inzira anyuramo
sinzi niba wenda aho hantu point navuzeho hari icyo muyumviseho. Okay, abantu barakumvise kandi pe ni byiza kufashe gutyo. No brainer, ijambo ni ryo my brother. Oya nta abwo najyango nkotinge communique kemini birasho ubundi se birashoboka ko umuntu yapima umwana bakora test muri labo bakabona ko bakabona papa we bakimutwita taravuka harya harya iyo test baho oya nyuma amaze kuvuka rero kemini reka nkubwire ndahari ikintu abantu benshi birengagiza hari ukuri kuri nature kuko hari ibintu buriya biba bigoye bara ntabwo umugore wawe yabyara ngo mu gihe yabyaye ngo ujye kumubwira ibyo bintu nyine ntabwo wahita ubwira umuntu wabyaye ngo reka nkore ngo test ngo y'umwana ngo kuko let's be honest ibyo ni ibintu umuntu ashobora gukora ariko ibyo urwo rwari u Rwanda rwo muri 1994 ariko urwa noza iyi vision tugezemo sinzi niba ushaka kubyarana n'umuntu ukizera kuba umwana ari uwawe kamene ubwo ushaka kumva ngo uzashaka umugore numara kumutera inda umubwire ngo tujye njye kugupimisha akosha ndo ngibyo sinabitindaho cyane gusa umuntu byabagomba kwitonda kuri iyo ngingo ariko ikiriho nuko Bruce ewe Bruce yarakubititse pe buriya uyu mukobwa yize kuzana umwana kuri studio Bruce ari kuri studio n'abandi bantu benshi ni mu byubuka iyo saga muri za 2015 na 2016 yari histori ya Bruce n'uyu mukobwa imaze igihe kinini ahubwo icyo nibaza go ko binchanze hari umwana wa umwe wa Bruce ubana n'umunyamakuru hari n'undi mwana wa Bruce nibyo ndi kwibaza Godfather ubwo se baba babaye babiri cyangwa niwe mwana wo nguwo Godfather wasaba kunsobanura icyo kintu aba bana ko numva buri munsi abana biyongera nge nabo kuko ngenza umwana umwe wa Bruce urerwe n'umunyamakuru kabine uri kunyumva eh ndimo ndakumva ntimo turakumva ubwo rero ibyo birancanze ngewe okay so ibi kibazo rero no brainer ubundi nta nubwo twebwe nta nubwo byari bikwiye ariko Bruce Melody ni cyamamare Bruce Melody kumuvuga ho aya masaha ariko rero uyu mukobwa nawe Godfather agarise rije maze urambagire ka ngusubize impamvu y'iyi space ndi yingi mureke sometimes ari giye urebe ibintu ngiye bikagera naho ngiye my by the way nibuga mbere ngiye nkoze na space mbabaye sibyo Bruce Melody ndatanga urugero kuri Ndimbati sibyo ngiye gutanga urugero kuri Ndimbati bavuze ko yabyaranye n'umukobwa yewe atonoje n'imyaka ikibazo kijyanwa mu rukiko bivaho birarangira Ndimbati ubari mu kazi ke ari mu buzima busanzwe byararangiye siko bimeze ariko ikintu mbashije kubona maze no kubona muri iyi minsi cyangwa muri iki kibazo umuntu wagikurikiranye kuva ku munsi wa mbere ni ukubera iki iki kibazo gishobora kuba inkoni ikubitishwa Bruce Melody buri munsi papa si atari uko bashaka ko kirangira ahubwo ari ukugira ngo gihindanye izina ry'uyu muhanzi mu buryo umwe cyangwa ubundi tugaze tugendane gakeya twumvikane ku makuru dufite y'uyu mukobwa tugendane gakeya ngiye ntabwo sinjafata site murabizi ko twigeze kuzanga turi gutabariza uyu mukobwa ya pretendinze n'abakabakura bagatanga amadolari ya 500 ngo yo kumushakira ibyangombwa nyuma nkajya gusanga n'umusikama muze kunyumva neza uyu mukobwa kubera huye na Bruce Melody icyo gihe 2015 ibyo byarabaye mwese murarongora ntabwo yamufashe ku ngufu nta rep yahabaye barumvikanye ntabwo dushobora gusubira muri background y'uriya mukobwa ariko niba dushaka tuzayizana ntabwo ntekereza ko mwana nubwo kugeza aya masaha tudahamya n'uwo mwana ko ari wa Bruce Melody ntabwo bigeze bapima DNA ngo tubimenye ariko ikintu kibabaje kurusha ibindi ni ubwo namuzi ngeze kunyumva neza iki gikorwa cyabayeho
gishinjwa Bruce Melody utaragihakana cyangwa cyemere kuki kimaze bigaragara ko kimaze kuba inkoni ikubita Bruce Melody kubera iki kimaze kuba inkoni bakubitisha Bruce Melody buri munsi haba hari agahenge gatoya baka iki kintu bakakizamura bakakizamura kikaza kimeze nk'iterabwoba bakagishyira hariya kikaza guhindanya izina rya Bruce Melody habura gatoya bakongera bakagisubiza inyuma Godfather nuvuga ngo ni nko kuza bavuga ati wibuke ufite ubusembwa ariko tugaruke gatoya tumaze turebe ndashaka muze kunsomera iyo baruwa njye nabwiye ko najya fata Saidi iriya baruwa baravuga kuri amudama keneye indezo uriya mwa uriya mugore aba ibugande ntabwo abana n'umwana umwana arerwa n'umunyamakuru iyo ndezo ashaka atazi niyo umwana ari umwana yarahawe abandi babyeyi baramaze kumwadopta iyo ndezo ashaka ni iyi hari undi yasigaranye mu ndera byaye impanga ntitwabimenya so kuki ibi bintu byose giye byahereye ibintu ni bibiri naje mu nkiko ave mu itangazamakuru ntabwo Bruce Melody yigeze amufata ku ngufu nareke kuza guhindanya izina rya Bruce Melody sase e uko ngiye mbyumva nuko mbibona ariko kubifata bikaba inkoni ikubita Bruce Melody umunsi ku wundi ntabwo ntekereza ko biri fair Bruce Melody ni ukuvuga ngo target iriho ikintu giteye impungenge izi nkuru bagiye kuzandika mu cyongereza sinzi turi kubyumvikana bagiye kuzandika mu cyongereza bakore mu possible bazohereza abantu bari kumwe na Bruce Melody cyangwa ibi bikorwa bari kora none aha babibone target iriho ninde muntu uri inyuma y'ibi bintu ninde muntu uri inyuma y'ibi bintu umunyamakuru uyu munyamakuru urera uyu mwana wa Bruce Melody niwe wagiye kwandika asaba indezo mu nsomero iri abaruwa uyu muntu ko atari umwana baba Bruce Melody baruwa nsomero iyo baruwa no Brenda kaze nyizane hano wanako urayifite baba Bruce Melody sibyo wenda ko abantu bose baba bayisomye sibyo we yidusomere ndashaka kugira ngo tubishyire ku mucyo ndabetse nkubwire njye wenda icyo nashaka kuvuga aho gato hano sibyo buri kintu cyose cyaje gifite umuntu biri inyuma wenda I'm sorry to say so ariko ari wenda kamwe mu kantu bamutarigeze mumenya ikinyamakuru kimwe hano mu Rwanda gikomeye itahi wacu yaragiye aravuga ati njyewe ntago nshaka ko muzigera mwongera kunyandikaho na rimwe except uyu muntu avuye ahangaha icyo gihe ikinyamakuru kiravuga ati njyewe ngiye gukora nanjye yo bwabaga ikinyamakuru kiravuga ati natwe tugiye gukora iyo bwabaga kugira ngo dukomeze tumwandike turokrite tuzane undi muntu ushobora kwandika uyu nguyu bivuze ngo rero nicyo kinyamakuru nanze kukimenshininga sina ngombwa ariko cyakoze rekirutoma kubera ko Bruce Melody we yavuze ati njyewe ntago bishoboka ko muzongera kunyandika kandi nanditswe n'uyu muntu so rero ni ukuvuga ngo murabizi n'amajwi ajya kuza mbere uko byagenze byose ngira ngo twarabyumvise uko byagenda kose hari umuntu uba ubiri inyuma umubwira ati nyamara ubikoze gutya ubikoze gutya nibwo ushobora kubona icyo ushaka so rero kujya kwibaza ngo ninde uba ubiri inyuma ninde uko buri kintu cyose kigira umuntu ukiri inyuma nta kintu ntago umuntu yicara atabana n'umwana ari aho ngaha mu Bugande ngo apfe kwiyandikira ibaruwa kuriya ubona nta n'amakosa arimo nurangiza umbwire ngo niwe uba wayiyandikiye hari umuntu uba wayimwandikiye nyine bakabipublishinga tu bikaza kuri social media ushobora kumfasha ukasomera ibaruwa cyangwa kanze nyipuri nyikurure nyisome kuyifite sinabonye nyuma y'iscreenshot inze y'insomere aha kanye basomere okay. Yeah. No bure yisome neza z'ikinyarwanda neza mfaye ndakurusha wowe sha ako Kevin aha ibaruwa yanditswe na famu y'abavoka yitwa Authentic Advocate ikaba ubwo boreka njye ku ibaruwa icyo mbona nuko bakoresha izina ya Bruce kuri itahi yanditswe yanditswe itahi wacu ariko muri close bashyiramo na mbese ko igenewe management ya Bruce 155 Entertainment management niba muri kubibona ubwo bamenyesheje label Bruce akoreramo impamvu kubasaba gukemura ikibazo cy'indezo y'umwana itahi wacu keza blessing
nejejwe no kubandikira iyi baruwa ku mwanya no ku nyungu za itahi wacu keza blessing mbereye umubyeyi mubereye umubyeyi akaba ahagarariwe na nyina Agasabo Diane. Uyu mwana akaba yaravutse ku ya mbere z'ukwa 9 2015 nyuma y'ibiganiro mwagiye mugirana mu bihe bitandukanye na Agasaro Diane wananiwe kuzuza inshingano za kibyeyi no gutanga indezo ku mwana itahi wacu keza blessing. Kugeza ubu nyina w'umwana niwe wirya akimara kugira ngo umwana abone ibimutunga imyambaro amafaranga y'ishuri ndetse no kwivuza. Kose uramugira ya tukaba rero tuzengereza nti mwamwumvaga. Komeza. Usikoreshize muri rusaku numvaga tumeze nk'abari mu kajagari komeza nubre. Tukaba rero tugusaba kubahiriza inshingano zawe mu bwumvikane ku buryo bwihuse bitaba ibyo tukiyambaza inzira y'ubutabera kandi mukaba muzirengera ikiguzi cyose bizatwara kugira ngo ubutabera butangwe. Okay. Amahoro. Itahi wacu keza blessing uhagarariwe na Agasaro Diane. Agasaro Diane muhagarariye azi uyu mwana ba yirya kimara gute uyu mwana ko aba dusubira inyuma gato niba Bruce ari umubyeyi gito nyina niwe mubyeyi gito uyu Agasaro niwe mubyeyi gito kurusha na Bruce Melody tugiye kubiva inyuma sanswe mvugira abagore ariko uyu munsi nafashe site none ntabwo ndibuze kuvugira abagore tugende gakya turebe noneho ahangaha nidusubira gusubira inyuma muribuka uyu mwana afata uyu mugore afata umwana akagenda akamutwara kuri sidantu Bruce Melody yarari akamujugunya ku modoka akamuta akagenda murabyibuka amuhera ukubwo umunyamakuru umwe tutaribuze kuvuga izina rye nanasaba ntagirongera gukoresha iri zina ry'uyu mwana kuko nyiri umwana yasabye media zose aho ziva zikagera kutongera kuvuga kuri uyu mwana atatanze uburenganzira ni we se mu mategeko na n'umudamu we niwe nyina mu mategeko Agasaro yarabyaye ntiyarera ntabwo uyu mwana ari uwe mu mategeko yirya kimara ate ni mu nzozi ko Agasaro tuzi ko aba Uganda umwana akaba mu Rwanda afite ababyeyi kubera iki ibi bintu ari kubizana mu itangazamakuru dusubira inyuma rero ibi bintu hari ikintu kibyihishe inyuma ari mu gihe nkora spesa navuze nti hari inkoni bamaze gufata kintu kibazo kigeze kubaho barashaka kugira inkoni ikubita uyu muhanzi which is not okay kudusaba ikintu uko mbyumva cyangwa uko numva byakabaye bigendanye kubera iki niba icyari ikibazo kiremereye kuki badafata Bruce Melody bakamutwara mu gihugu nk'ibisanzwe bakagenda bakajya gutanga icyo kirego bari kukizana mu itangazamakuru ngo bigende bite bari kubisaka bigende bite kandi ibyo ngibyo bikaza mu maepizode n'amaepizode nimuza kubona uyu munyamakuru ufite umwana ariwe kandi twumvikane ikintu kimwe erega ntabwo Bruce Melody uyu munsi aremera ko nura mwana ruwe kandi ahubwo njye nashaka kubaza niba arigize akoresha ADN ntabwo arayikoresha so tukaza gusanga ibingibi bishobora kwica cyangwa ibingibi njyewe ndibuze kwita iharabika kandi bikorwa bigaragara ko hari ikindi kintu kibiri inyuma iringiri ni iharabika rishobora kwica ibikorwa by'uyu muhanzi kuko uyu muhanzi cyangwa uyu mugabo ikimutunze ni audience aririmbira kandi iyo audience ishobora kumuvaho kuko abangaba nabyita nko kumutakariza icyizere ku bamukurikira n'abakunzi be ibingibi bikaba bishobora kubangamira inyungu ze ko tuzi ese kamaze ikintu kimwe ko tuzi ko igihe aribo ba mbere bandika inkuru zitaya zibacika kubera ko uyu munsi ataribo bazanditse zikandikwa n'inyarwanda impamvu murayizi ibi bintu emi
ashobora kuba biri inyuma nkuko yarabiri inyuma kera ari umugambi yacuze iyi bakumva ko we yivugiye ko iyi nkona zayikubitisha Bruce Melody kugeza rambaraye hasi Godfather byaba ari urugomo n'ubugome n'ubunyamaswa ntago ndi kubishinjura musore ariko niba hari abantu bari inyuma y'iki kintu ni ikintu kigomba kwamaganwa ntago njye n'imboga ntago ndi imboga ariko iki kintu niyo amaze kugikurira ni kirekire murabona ko iki kibazo bagikoresha buri munsi bashaka kurambika uyu musore hasi ntago Bruce Melody yigeze arapinguye umukobwa ntago Bruce Melody ntago ndi kubikurira ngo byumve niba hari amategeko uyu mukobwa aba yarahohotewe hari ahandi byajya ntabwo ari muri media bakaza bakabizana nk'inkoni yo kugaragaza ko uyu muntu afite icyashya so uko mbitekereza njye uko maze kubibona bagenda babigarura umunsi ku wundi bashaka kurambika uyu musore hasi ntabwo ngiye mbyumva ntabwo ari byo Bruce Melody ahubwo Bruce azagiye kubareka ibi bintu nani no brainer hari ikintu byanze kurangira bahora babigarura yo ashize nk'amezi ingaruka bizamugiraho which is not okay so nka audience ntabwo ibintu twabirebera ngo bikomeze kuba gutya so kuko ibi bintu bimaze gukabya Bruce Melody kuba aya masaha ibi bintu byarabaye tuzi ingero nyinshi yarabyaye ntiyarera hari amategeko abigenga ntabwo ari media ariko impamvu babigarura gutya bro Bruce Melody mu bintu yubaka mu kubaka kariya ye harimo kubaka icyizere mu bantu ntabwo aze bafata kino kintu ngo baze kukimukubitisha buri munsi it doesn't ntabwo biri fair kujya kurega so mwe muravuga ngo agomba kujya kurega ariko namwe nimushyire mu gaciro murebe arumva hari amakuru hari amakuru avuga yuko njyewe ubundi ni anone kuri social media ntago ndakabati hari amakuru avuga yuko ntago nka Emmy ntago Emmy yo yemerewe kongera kwandika kuri Bruce Melody inkuri yariyo yose ari na mpamvu inyarwanda yazanye ari na mpamvu igihe cyazanye uwo bita pundit cyangwa peacemaker urumva so no kuvuga ngo Emmy we ntago ye njyane n'amakuru nanye bankurura nayo makuru aravugwa atagira umuntu uvuga ngo niko mbihamije ntago Emmy yemerewe kongera gukora icyo bita article kuri Bruce Melody iyo nkuru ngo itambuke ku gihe ibyo bintu birazwi ku gihe ko Emmy adashobora kongera gukora article kuri Bruce Melody ari n'amakuru avugwa atagira umuntu uvuga ngo nabango nibyo nagiye ndemeza so nkibaza njye abantu barebera bino bintu baze kubireba ibi bintu ntekereza ko gufata umuntu ibi ngibi niyo twamaganye byakorerwaga ba Medi ibi nibyo twamaganye byakorerwaga ba The Ben tugomba kubyamagana biri gukorerwa Bruce Melody ibibazo nuvuga ngo ni ibibazo bya itahi wacu kukibaza kubihuza n'izina of course ni izina rye ni stage name ye ariko kubera iki babikoresha mu kurambika Bruce Melody hasi bakajya bakinjira ariko abantu bamwabaye muti bakajya gushaka umuryango we bakajya nuvuga ngo aya masaha niba aracwanye n'umudamu we bakabimenya baragenda bipuringa aho tubabizane hano kugira ngo bimusenye so for me impamvu ndi kuvuga bino uranaze guturika nanze guturika ko ntabwo nahubutse ikintu gihe cyandakaje kikanambabaza aya makuru nayamenye mbere y'uko n'izi nkuru zisohoka urimo kunyumva nani no brainer ibi bintu nabimenye before izi nkuru nazimenye mbere y'uko zisohoka menya ko Bruce Melody bagiye kumushumika ndabimenya urimo kumva namenye ko aya makuru uyu mukobwa agiye kuyasohora hanze before y'uko anasohoka ariko si kubera iki ibibazo byo mu muryango bagomba kubizana muri media ahubwo sinzi niba batajya bareba umwana aya masaha bafashe uyu mwana bamushubije ngo kuri nyina ngo arirya kimara wirya ukimara waragiye i Bugande my friend hari ibintu umuntu ashobora kuvuga aya masaha bikagaragara nk'aho ari urwarasinga uyu mukobwa ntabwo ngiye nshobora guharasinga umukobwa nubaye igitsina gore murabizi ariko kugeza n'aya masaha dusubira inyuma tugasubira inyuma kuri uyu nguyu tuze kureba background y'uyu mukobwa n'impamvu Bruce Melody atigeze amwiteza tuze kuyireba turebe ngo uyu mukobwa ninde tugiye gusubira inyuma so ntabwo tugiye kwinjira hano ngo tumugire umuntu ni umubyeyi yarabyaye ariko first of all ni uri umubyeyi gito niba ushobora kugenda ukaba igikoresho cyo gusenya uwo witwa ko mwabyaranye
byaba ari igitangazo byaba ari igisebo ubuzima udashobora kwikora uvuga ngo uzabwo ni igitangazo so for me kimwe kigaragara ndasaba abantu kwamagana iri harabika iyo habaye ibikorwa nk'ibi cyangwa habaye ikibazo nk'iki ngiki kirangirira mu nkiko ntabwo kirangirira muri media ibibazo byo mu miryango kubera iki abantu babizana muri media kandi bishobora kujya aho bigomba kujya niba yagomba kurega ari kubizana mu itangazamakuru ngo bigende gute hanyuma ibaruwa yandikiwe management ya Bruce Melody yageze kuri media gute nimusobanurire hagatangaha ninde muntu washyize ninde muntu washyize mu itangazamakuru ni management ya Bruce Melody abo banyamategeko iyo batanze convocation cyangwa bandikiye umuntu batanga copy muri media muze kunsobanura ntabwo nsobanukiwe ntabwo mbizi I wanna know ndashaka kubimenya keneye gusobanukirwa so ahangaha rero ku ruhande rumwe ntekereza ko kwinjira mu muryango wa Bruce Melody kujya gushaka ikintu kiza kumukubita this is not fair nibyo twamaganaga abantu binjiraga mu muryango wa The Ben abantu binjiraga mu muryango wa Media twarabivuze hano so ibi bintu ntabwo ari byo abantu babiri inyuma mwese reka nkubwire njyewe ntago ahangaha n'icyangaha nshyigikiye Bruce Melody niba koko uwo mwana ari uwe ari na mpamvu njyewe namugira inama yo kubanza agakoresha ADN akareba niba ari uwe ntago njyewe namushyigikira kuba yabyara nyine agata umwana cyangwa namwiteho nk'uko bikwiriye ariko nanone tujye tugaruka kuri impact social media igomba kuzagira igihe uwo mwana akuze ese uyu mwana namara gukura akaza akajoininga ama social media akazajya yirirwa abona uburyo yirirwa agatererwa muri ntuza abantu bamuvugaho bandeka amabaruwa muri social media ngo uyu mwana banze kumufasha uwo mwana murumva azakurana iyihe trauma sinzi ari igihe nyine tureba ibintu by'ako kanya bitugirira inyungu biduha inyungu ako kanya ariko utari kureba mu gihe cy'azaza uwo mwana bizaba byifashe gute mu gihe azaba ari kubona yuko yatereranwaga mu ma social media akamuvuga ngo isi uwanjye abantu barimo baramudautingaho kabone n'ubwo uwo mwana yaba atari uwe ese birakwiriye ko umwana azakura akaza kuri social media akaza ku ma YouTube agasanga ama video ariho uburi umwe amutererana avuga ati banze kumurera umwana azakura afite iyihe trauma ahangaha niba nkaze babwira ikintu kimwe no brainer na mini kemini ibyo uri kuvuga birumvikana cyane kandi ntekereza ko ari ibintu byo kwamaganwa ahangaha niyo mpamvu n'icyo kintu cyambere kuba kwamagana ntabwo nshyigikiye njyewe ntabwo nshyigikiye Bruce Melody tugerage tugende tubyumve kimwe ntabwo ngiye nshyigikiye Bruce Melody ariko ntabwo nshyigikiye kuko ibyabaye ibi bintu iyo haza kuba barumvikanye mbere wenda bakaba barumvikanye kuva iyo 2015 kugeza uyu munsi ntabwo byakabaye bigera aha icyo ni kimwe ariko ku rundi ruhande ninde muntu Bruce Melody ntabwo aravuga kuri iki kintu niba nibeshye sinzi niba Bruce Melody yaratanze za idea kuri ibi bintu ariko turibaza tuti ni ukubera iki mwumvisha amajwi sinayakinnye hano ntimwayumvishe musubire mu biganiro twakoze twarayumvisha amajwi njye icyo mvuga ni kimwe n'iki ngiki icyo mpagazeho nani uburenganzira bw'uyu mwana ababyeyi be uyu munsi tekereza ko babishyizeho neza cyane umuntu uzaza agaharabi kuri ya mwana akaza akamuhungeta agashyira nk'amazina ye nk'aba ngaba bikajya mu itangazamakuru umuntu ababyeyi b'uriya mwana mu mategeko mbibutse ko uriya mwana afite ababyeyi be mu mategeko ni umunyamakuru wa mwadopse ajya mu mategeko bamumwandikaho nibo babyeyi be uyu nguyu kuba yarabyaye baravuga kubyara kuba yaramubyaye akagenda akamujugunya hara ku modoka umunyamakuru akamufata akamutwara byabereye imbere yamutaye ku karubanda aragenda uyu nguyu yigiriye i Buganda ntiyasiga adandaza amagara agiye i Buganda kugaruka uyu munsi akiyitirira umwana atarera akavuga ko amurera ariko mu rwego rwo kugira ngo ahindanye izina ry'uwo yita se ntabwo ntekereza ko media ariyo igiye gutanga ubutabera no kubera iki niba babona abona ibyo ngibyo agateguza ko uyu ngo nta kintu akora akumva ko ashobora kumutwara mu nkiko kubera iki atabikoze ariko akibuka ko agomba uyu muntu afite uburenganzira bwe ntabwo Bruce Melody arahamwa n'icyaha ashobora guhinduka umwere
hanyuma ko mukomeje guhindanya izina rye aramutse ahindutse umwere cyangwa mugasanga n'uriya mwana atari uwe. What you gonna do? Bruce Melody muzamukizwa n'iki? Bruce Melody inyungu ze muri guhindanya aya masaha muzazishyura iki? Bruce Melody wazasaba ubutabera ate? So ngate nkavuga nti kubaka ni ikintu kigoye, ariko kushaka ikintu kingi ngiki ukagisenyesha Bruce Melody ni ikintu ngiye ntashobora kudetukutorera. Mureke tureke kwinjira mu miryango y'abantu ngo tubikoreshe nk'inkoni ikubita abantu muri media. Ibi ngibi ntago bikwiye. So for me, kugira ngo nawe utangire igitekerezo cyangwa nawe bavuge, ngiyewe ibi bintu byo gufata iki kibazo cy'iyi nyirabutisiga wataye umwana akaba ariko n'umunyamakosa azi niyo mwana aba akakigira inkoni ikubita Bruce Melody ngenda cyamaganye. Ntabwo ari cyo. Mureke tucyange. Ntabwo bikwiye. Ah, urumva n'ubundi hano hari abantu benshi bafite wenda icyo babivugaho, ariko ubundi byaba ari ikintu kigikira kuba niyo njyewe uriya reka nkubwire, niyo umuntu yafatwa urugero ku ngufu akabyara umwana afite uburenganzira bwo kujya mu mategeko akajya kurega umuntu akabihanirwa, ariko atagiye kujya muri social media avuge ngo nafashwe ku ngufu mbyara umwana uyu n'uyu, kuko uwo mwana nakura niwe uzakura ni kimwaro. Kandi urabizi ko abantu buri gihe bishimira weakness z'umuntu akenshi, cyane cyane wenda hari aho amaze kugera. So rero buriya ari ibintu nyine nubwo byaba ari bibi iyo bizanywe ku ma social media nyine wowe ako kanya wumva ko nta kibazo, ariko umwana nakura nyine niwe uzagira ikibazo ku giti cye. So rero buriya niyo wafatwa ku ngufu ukabyara umwana wamaze kwemera ko ugomba kumubyara mu gihe utahisemo kumukuramo, ko n'ubundi amategeko arabyemera, icyo kintu ujye ukigumana mu mutima ugende nyine ujye mu nzego zibishinzwe bakurenganure, ariko byibuza uhe ahazaza heza uwo mwana wemeye kubyara, kuko ntago azishimira kumva anyura ahantu hose bavuga ngo uyu yabyawe yafashwe ku ngufu. Rimwe na rimwe rero tujye tumenya impact za social media, ari nacyo numva aka kanya twagarukaho. Ni amakosa yaba ari hagati ya Bruce Melody n'uwo mugore we, ntago yagakwiye kuba aza kwirirwa ahangaha muri social media abantu birirwa babiganiraho, kuko nyine bizagira impact runaka mu gihe runaka tutazi. So nge ndakeka ari ibyo ngibyo yena nakwivugira, kuko hari n'abandi bafite byinshi byo kuvuga, ariko tujye dutekereza ku hazaza h'umwana urimo uratereranwa muri ubu buryo. Naho kuba yarerwa, kuba atarerwa, kuba hari uwagira, impact zose zigaruka ku mwana mu gihe amaze gukura. Ikintu ntarimo ndumva kubera icyo uyu mugore ari we bakoresha kugira ngo buri gihe basebye Bruce, kuki uyu mugore nawe ndabizi neza katize rero uyu mwana. Ikindi kintu, Bruce umwana we amuprovidingira basic needs nyine akeneye, icyo nagihamya ndanabizi. Bruce amurihira ishuri kandi amurihira n'ishuri ryiza ritari munsi y'170,000 ku gihembwe, bro. I know that ayo makuru ndayazi kandi nyazi ndabizi n'uriya munyamakuru, nuko wenda adakunda kujya muri media, ariko ndabizi umwana wa Bruce yiga mu ishuri ryiza. Muzashake n'amakuru umuntu wenda waba ubizi. Oya, aho nga urashaka kugira ngo tuve muzi, ntabwo umwana yiga mu ishuri ryiza kuko ari Bruce Melody uri mu ishurira. Ntabwo ariko bimeze. Ntega amatwi, keretse ubu ngubu niba aribwo yaratangiye kurishura. Reka nze nkubwire amakuru ndayafite. Uriya mwana ni ukuvuga ngo uko byagenze yagize amahirwe, ariko ntabwo muzi indirimbo ze, araririmba, ni umuhanzi. Ega Godfather, iyo Noble navuze ngo ishuri ryiza biterwa n'iryo yize muri Green Hills, nyine biterwa n'iryo Noble yizemo. Uriya mwana yigaga muri Green Hills, niryo shuri rya mbere mu Rwanda, siko bimeze. Ariko impamvu uriya mwana yaryigagamo ntabwo ari Bruce Melody yafordingaga. Uriya munyamakuru ufite umwana, madamu we ni umwarimu muri Green Hills, sinzi niba akigishamo, ariko yigishagamo, kandi abana b'abarimu biga for free. Urimo kunyumva, Noblena? So ni ukuvuga ngo uyu munsi
niba cyigisha muri Green Hills niho umwana kiga ariko niba yaravuyeyo ubwo ngubwo ashobora kuba yarahinduriwe ishuri ntabwo mbizi ntabwo nza umwana yiga ntabwo yahinduriwe ishuri n'ubu mwana ariga kabisa rero ntabwo yiga kubera muri Bruce Melody yishyura amafaranga yiga kuko uri mama we nimvuga mama we Imana ibaho umugisha n'uyu munyamakuru ngo ngeza namugabira n'inka kuko uriya mugura mu mudamu uriya munyamakuru yigishaga muri Green Hills so niba akigishamo ubwo niho umwana yiga ibyo ngiyo tubivuye n'uyu mwana tumuveho ntabwo nshaka ngo tuvuge kuri uyu mwana kuko na nyiri umwana umunyamakuru yasabye ko nta tangazamakuru cyangwa media bavuga kuri uriya mwana uzamuvugira ku mwana akamujyana mu itangazamakuru azamurega so mureke tuve kuri uyu mwana tunubaha umwana kandi mpamvu yo kumugarura muri ibi bintu tugarutse kuri bano bagabo kuri nyirabutisigiyi kuri uyu mubyeyi gito wafashe umwana akamutwara njye akamujugunya ku modoka akagenda akajya Uganda aya masaha bikaba bihindutse ko dore ngo hejuru nguwo mu murebe nyirabarara nguwo noneho amakuru angeraho my friend ntabwo nshaka guturika ni ukuvuga ngo ntabwo bagendera kuri icyo gusarega ngo barashaka ngo no kuvuga ko ngo icyo gihe ngo babyaranye ngo uyu ngo ataruzi imyaka y'ubukure urimo kunyumva ikintu bakanyisha Bruce Melody ariko twumvikane ikintu kimwe uyu Diane muramuzi muramwibuka mu muzi icyo gihe nari muri showbiz ndabizi ntimugiye mumbona gutya nari muri showbiz uyu yarakasa mutwe agasaro yarakasa mutwe ku myaka ye yarakasa mutwe yarakasongoye yari mukuru ndavuga mu bumenyi n'ubushobozi n'ububasha yari mukuru naguha urutonde uyu mukobwa niwe witereteye Bruce Melody mu yandi magambo yagiye kumwitsinazaho agenda mwitsinazaho ibyabaye biraba reka twemere ko ibyabaye byarabaye kubera iki ingaruka z'ibyabaye uyu mukobwa ashaka kugira ngo bibe ikiguzi kiremereye kuri mugenzi we bagiranye ibyo bihe ntabwo yamusindishije ntiyamufashe ku ngufu ntiyamushutse kuko narakurikiranye ngera n'uburyo aba bantu na conversation bagiranye mbere y'uko ajya kumusura ntiyamubyibuka hari n'amakonversasiyo nguye yajyaga muri coding hari amakonversasiyo bari babanye amahoro nta kibazo bigeze bagirana kugeza uyu mukobwa abyaye kugeza yamufashe akajya kumujugunyira Bruce Melody kuri ntuza kuri studio murabyibuka ariko ibyo byose kuva icyo gihe cyose niba mubyibuka mw'abantu mwe kuva icyo gihe cyose itangazamakuru ryabaye nk'iribonye intwaro isenya uyu musore niba munabyibuka ariho bakubwira ko bifu cyangwa intandaro ya Bruce Melody na Emmy ituruka nuko bahise babikoresha nk'intwaro yo gusenya Bruce Melody kuva uwo munsi 2015 uyu Emmy aragenda collecting izi nkuru aragenda azandika zose zirahuriraho Bruce Melody umuriro mujye mukurikira amakuru so the thing is twebwe nk'abafana twebwe nk'abantu banga karengane niba mu byukuri ibibonano cyangwa iki kibazo cya Bruce Melody cyabaye 2015 harimo amakosa cyangwa ibigize ibyaha bazabitwariye bigomba kujya evane muri media bareke kuza guhindanya izina rya Bruce Melody icyo gihe Bruce Melody yari ingimbi ubu Bruce Melody ni umugabo wubatse ufite umuryango ntabwo ibi ngibi byafectinga uyu mwana gusa byafectinga n'undi muryango wa Bruce Melody afite siza turi kubyumvikana mwifata umuntu ngo mumugire gito kugeza aya masaha birababaje ku rundi ruhande mwijya mu muryango w'umuntu kujya gushaka ikibando kimuhuragura muri showbiz ibintu birababaje sometimes nubwo tubivuga ntimutwumve ariko ibintu birababaje so twamaganya abantu bagenda bakinjira mu miryango y'abandi bagashaka gushaka ibintu bibakubita kujya gushaka inkoni zibakubita bitewe n'ibyo batumvikana muri showbiz ngayo nguko ubundi umuntu wazanye iyi baruwa mu itangazamakuru niwe ugomba ni abaye ari uyu mugore cyangwa uyu munyamategeko cyangwa
ari wani ari 155 yaba yarabikoze uwari wese muri muri abo batatu yagakwiye kuba ibi bintu bigayirwa cyane kuko sinzi niba kwibutsa bisaba kujya mu itangazamakuru ngira ngo wandikira ugatanga kopi ko bireba asigaye ibintu ukategereza byakwanga ukajya mu mategeko so rero ubizana wabizanye mu itangazamakuru uwo muntu nyine nubwo muri kumushakisha biragoye ko mwamumenya ariko ari umuntu ububiri inyuma sinzi wenda Godfa sinzi niba dushaka gutanga ijambo wenda bitewe na n'abafite uko babyumva umuntu wese afite point ye bafata ijambo nabonye umuntu wagize imbere ari mwiza akurikiraho Aminadab na wat Aminadab ubwo ndumva bakurikirana gutyo mwiza bayaje kwipanga rekano hejuru wasanga nubwo bari gukamura ibishanga kwiti bite bebe kamata mwa Safari unta kwanza umva mbabarira nunesha umutwe ariko reka nshimira abantu batanze ibitekerezo nje ndaje kunenga go ahead nje kunenga Diane kubera ko urebye ameze mu arimo araregreta kuba nta mwana afite ko urumva hari ikintu twabwe abakobwa hari ikintu tujya mu bintu twigaragura twigaragura ndende afite twicuza nge ndabona ari byo arimo aricuza ashaka kujyanga rero kuba mugarura umwana kandi ntago byashoboka bona ari zo nzira ari gushaka kujyanga kimwe ariko ndamunenga pe ntago inzira ari gucamo ari nziza agakwiye guha respect uwo babyaranye agahe respect umwana we ubwo ejo hazaza high future zinda azaba afite arimo nyine agerageze reke gushyira umwana we mu bitangazamakuru bashaka ukundi izindi nzira babicishamo baje mu mategeko babikemure ariko buri munsi ushaka kujya ngo bashake kumugwisha Bruce Melody hasi bakora ibintu byo kuvuga ngo umwana yari muto yamufashe ku ngufu ibintu nk'ibyo wereva kandi ntawo bihuriye bakemura ibibazo neza ikindi mbona Yemi nya Yemi buriya mbona nubwo afitanye ikibazo na Bruce Melody mbona hari abandi bantu bari uruhande ntabwo Yemi yakomeza kuforsinga ku muntu umwe mbona atari ibyo ntabwo ari we wenyine hari n'abandi twavuga ko wenda bitabaye kuko amajwi twarayumvise ko byabayeho ariko hari n'abandi badawe nimukomeze gushyira amajwi cyane yego ni umunyamakosa twarabyumvise ko yabikoze amuposhinga kugira ngo ajye kurega Bruce Melody ariko mbona atari we wenyine ko ntabwo yahora muri ibyo bintu by'amafuti bigezaho niba anari we ariko nawe munenge nawe yaba nta bwenge afite ko yaba nta bwenge afite kabisa umuntu w'umugabo nkuriya ntabwo yahora mu buntu bw'amatiku gushaka kugwisha umuntu mutari kuri reva imwe ntabwo byaba ari sawa so murakoze kumpa ijambo ariko mugenzi wanjye w'umukobwa rwose yisubireho niba ashaka n'umwana abijyemo neza mu nzira nziza atagiye gusebya undi muryango na garispo urakoze bamwita mwiza aha so ahangaha ni urugamba rukomeye ntimutekereze ko uru rugamba ruzahita rurangira gutya ntekereza ko n'inzego zizabishyiramo ukuboko kugira ngo abantu bareke guhungeta abandi njyewe meze nk'indaya yo muri Amsterdam namaze kwipromoting ntabwo meze nk'indaya ya Matimba ni ukuvuga ngo ntabwo umuntu ashobora gufata ntabwo ibi bintu byo kujya abantu bahungeta abandi umuntu akakoresha agafata umuzindaro cyangwa bakumva ko media igomba kuba intwaro isenya abandi ibingibi tugomba kubica bitari ibyo abantu bazisura no batangire kurasana nko muri Amerika kuko ntabwo ibintu ntabwo tuje tubirebera gutya aha Amina urahari Godfather nani ngiye kubaza ikibazo mwiza mwiza nani ngiye kukubaza uramutse ukuza ugasanga mu itangazamakuru watereranwaga gutya batangaza ko wafashwe wabyawe kuko bagufashe ku ngufu cyangwa wari under age ubona bagenda gutereranwa bizi nyuma ntabwo bigeze afata uriya mukobwa ku ngufu oya nta kibazo ubwo narivugaga muri context yo kugira ngo ambwire aramutse akuza agasanga nuko mwitangazamakuru byari bimeze birirwa wakora iki ari wowe nange byangora n'ubundi mukuru iyo nsanze ngagafukanje kagiye out nta bishatse kandi nambaye nikuze cyangwa ari ikindi kibazo cyabaye ntabwo merwa neza pe mba numva nigunze nyine so imagine rero nk'umwana nyine uzakura
abone ibyo bintu nyine urumva birababaje cyane bro birababaje kabisa no kwiga ntiwakwiga pe nta niki nta n'ubwenge gambure wagira ntabwo waba public ntabwo wajya muri sosiyete y'abantu ngo umve wisanzuye sha wapite urumva rero usobanuye ibintu byose nari ndimo ndavuga nyine ubwo ndagira ngo buri muntu wese uri hano yumve uko uwo mwana nakuruka azaba ameze wumva agahinda nyine ari wowe waba ufite All right. Uyunguyu ngo Amina dada, uyunguyu ni gatiki none ngo kabyaramo. Niko, Amina da. No anhuza. No kukitabi manuka. Ndabajanga Amina dada manuka kavuki. Ana na wazamuye abantu. Aseke mini imbere kuzamura nta n'ugumanza ubureba. No nagari nje babazamuye. Uyunguyu ngo witwa Amina dada namuzamuye ngira ngo afite ibitekerezo. Reka nge urebana n'ubwo tumubona Martin urahari Martin ni darapo ry'u Rwanda izi ngizi ni za ntuza ni babandi baba baranga akanda hatanabizi exezas urahari wowe ukoresha Twitter nobre fata ijambo bakuriza kabutindi wabanga bura bamanura no bunani ariko hari ibintu biriye gucika kabisa muri 2024 ibintu by'abakobwa babirirwa babeshyara abastari ngo babateye indanga ari abana hari ibintu bikunda ku ari abakobwa bakunda kwitsinaza ku bajama nano uwo mujama akamuturubika akamukubita nano byarangira nta gahunda yindi bari bafitanye abantu hari ikintu kimwe bataramenya gutandukanya amarangamutima yo gukora imibonano atandukanye n'amarangamutima y'abantu bazubaka urugo abakobwa bakwiriye kwicara bakumva yuko ibyo bintu ari ibintu bibiri bitandukanye niba umutipe atakubwiye gahunda ijyanye n'urugo ijyanye no ikindi abantu bakwiriye kumva ko ibintu byo kubyara bigomba kuba bifite plan ntabwo umwana ajya kwiga mu mugi ngo yirirwa katakata akeneye kujya mu ishuri yakeneye transport rero ibintu byose ni plan nta kintu kikiza gitunguranye abantu bakwiriye kubimenya noble kuko uziko umvumuko guhera muri 2022 Godfather kugera nko 2024 bafu ntago abuza abastari 10 bafu ingaruka zuko ingaruka ngiye ntago nzihakana ingaruka kuba zarabayeho zigomba kubaho kumvikana ikintu kimwe kuba uramwana w'umukobwa ntago mushinjura mwana w'umukobwa ko yabyaye ndamushimira ko atakuye mwiyonda akaba yarabyaye uramwana akaba hari uzagenda umva indiri uramwana ni araririmba neza cyane ntago ari ikibazo yiganye se afite impano ya Bruce Melody shaburu tabura mwana mwe kanandaki ni wawe akoseka mwana ngasana papa we kabisa ngo oya ririmbana nka guhe namajwi nawe numuhanzi wakasa mutwa aririmba muzagende muri indirimbo za keza ziri kuri YouTube so nukuvuga ngo iki ibyo ngibyo tugihorera keza se numusani keza numusani aririmba kurusha se ese numubaye umukobwa Bruce Melody aririmba so ibyo ngibyo tubyihorere tuviyo ngiyo ngiyewe kuba ibyo byarabaye byose reka tunemere ko uyu mukobwa yabaye victime akeneye ubutabera ariko kuki ibi bintu biza bakabizana kuri media kubera iki buri munsi baza bagaterura bagashyiraha ibi bintu ngiyewe ni iyo bigeze kuri ibi bintu bikagera kuri ku bantu bafite amazina nituvuga amazina abantu bafite stage name bakajya kuzana ibibazo byo mu miryango cyangwa byo muri vie privée yabo bakabizana no kubikubitisha cyangwa kubigwishisha iyi stage name ntabwo ahangaha ntabwo ngira inshuti singira umuvandimwe ntabwo ahangaha ndahaguruka tekereza ko twakabaye tubyamagana so ibi bintu reka twemere niba niba munabyibuka kubera iki ibi bintu biza buri munsi ikintu kitangaje kiteye n'uburakari simara kizi bagiye kuza no gutya amazi abishyire mu bantu Bruce Melody agaragare bamusunike kuri agaragare nk'umuntu uraho ngaho w'ikizira Bruce Melody wihakanye umwana Bruce Melody uraho ngaho responsable nibarangiza babijugunye hariya ntago bajya mu nkiko nimuvuge iki kibazo kirangire Bruce Melody nibarakoze icyaha akiryozwe agenda gihanirwe agaruke akomeza ubuzima bwe ariko mureke mutoba ibingire byo ntashaka muvuge kwa kuni nuzamuka umutwe dufite ikibando dukubitisha umutwe warabyaye urajugunya hanyuma bigeze naho babikura ikinyoma bafate iyi nyirabutisiga bazi ibingire ndi kubivuga
kuko ntekereza ko uyu munsi bigukorerwa uyu bari kurira izina rya Bruce Melody ejo bazurira irya The Ben ejo bundi buri ryundi ntabwo bikwiye Bruce Melody bashaka ibindi bintu bagonganiramo nawe ariko bamuvane iki kibazo niba gihari uyu muntu aje mu nkiko ntabwo social media ari nkiko ngiye nibajije iyi copy y'urwandiko bandikiye management ya Bruce Melody niyo yarushize mu itangazamakuru cyangwa bari abatanzira urwandiko barutangana copy mu itangazamakuru byaba bibabaje ntabwo bikwiye ntabwo ibi ngibi biri gukorwa Bruce Melody wenyine ibi ni ibintu tuvuga ntekereza ko n'inzego ntekereza ko ari cyo kigomba kubikoraho n'inzego zigomba kugira ikintu zibikoraho kuko ntabwo ntabwo itangazamakuru cyangwa media basigaye baca imanza cyangwa abarizo birukanye mbere yuko none niba ntabwo byumvikana ntabwo ndi kubyumva so for me ntabwo ngewe njye imboga Godfather ntabwo ndahangaye kugira ngo munkunde kuko nagiye gufata ntabwo bikunda iri shano ryemeye kuba igikoresho igikoresho bagenda bagasunika bakamugira imashini igenda igafata izina ahangaha nta audience cyangwa n'abandi bumve ko ntabwo iki ntabwo ikigiye kuba ikibona kizagihora gihondagura Bruce Melody bazane none ngo ari rya kimara uri rya kimara aragiye kudanaza amagara ibugande umwana wuzi nahaba umwana rero n'umunyamakuru ntabwo azi uyu mugore aziyaba uvuye ibugande ubu ngubu nibwo wibutse ko uwidi ukimara indezo urashaka kurerwa gute cyangwa yakubyaye mu wa kabiri ntitwabimenya uwa mbere afite ababyeyi bamurera si wowe umurera ibintu n'igitangaza so for me kavuga nti ibi bintu ngiyewe nibyo kwamagana ariko niba hari n'abantu babiri inyuma ntekereza ko byaba biteye isoni kumva ko ushobora kugira n'umuntu ikibazo hanyuma ukumva kugira ngo umugwishe cyangwa umujugunye hasi ari uko ugomba kujya kuzana ibintu bya Demir Kenze uyu mukobwa tufite igihugu kigendera ku mategeko niba uyu mukobwa yarahohotewe itangazamakuru cyangwa media niyo ije kumuha ubutabera ari Bruce Melody n'uyu mukobwa ninde mubyeyi gito kurusha undi uyu wafashe umwanya akagenda akamujugunya ku modoka y'umunyamakuru akamufata akamubera umubyeyi none amasanga uje kudeklara iki ahubwo bagufunge kuko ni wowe mubyeyi gito wafashe umwana ari we mama we ukamujugunya ku modoka ukagenda aya masaha uriryo ukimara so ntabwo nuko mbyumva ntekereza ko nuko bimeze kuko nta nubwo ibintu bitanditswe mu gihe ntabwo ibintu emi sindi kumushyira amakenga emi kinege ntabwo ndi kugushyira amakenga ntabwo hano habura amakaboko kawe n'abandi ntabwo ntibikunda ariko mureke twamagane ikibi niba Bruce Melody hari ibigize icyaha ntabwo media mureke kuza guhindanya izina rya Bruce Melody muri gukoresha iki kintu rega cyamaze kuba nk'inkundi bamukubitisha uranyura ahangaha ntubyibagirwa ufite ubusemba turaho kubitika ikibando the fuck so ibi bintu byo kujya abantu binjira mu miryango y'abantu bakabizana bakibutsa bakabizana muri media nduvuga ngo ikintu iki kintu ndi kujya ngo n'abantu bacyamagana kitaragera kure ntimuze gutungurwa iyi nkuru bayanditse mu cyongereza iyi nkuru iri gukorwa mu cyongereza ikaza gutangwa kandi abantu bagakora mu possible ko no muri Amerika ahantu Bruce Melody ari kugenda atambuka iyi nkuru bayigejeje iri mu cyongereza roho mbaya na mutima mubi ariko se kugeza ryari ibintu bizahagarara so ntabwo ari we wenyine rega ntabwo ari Bruce Melody wenyine
nukubera iki ibyakabaye bikorwa mu nkiko biza kuri media mbere uko bijya mu nkiko ibintu abantu bagomba ntegeza ko n'inzego zigomba kugira ikintu zibikoraho ntabwo ari Bruce Melody wenyine dufite mfite n'undi muntu hano wagiye aterura ibintu byo muri ribu statement yo muri ribu aragenda ayamanika kuri social media kuri media statement umuntu yakoreye muri ribu igera muri media gute nobura urukumva icyo kintu umuntu wajyanye ikibazo n'undi statement natanze yaragiranye ikibazo nawe uyibona gute iri muri ribu ku buryo iza ibintu byantangaje dusige turi abacama anyway so ibi bintu ntabwo ari byo vraiment this is not fair mureke tubyamagane hanyuma mbere yuko nsoza cyangwa mbere yuko niba hari urufite ikintu avuga hano nakoze space ejo bundi mbere yuko ngenda ibingibi bya Bruce Melody ndabipasinze mfite byinshi ariko umuntu wese wumva ko intwara afite ari media yo gusenyesha abandi ntabwo tuzigera tukorohera iyo ntwara ufite natwe turayifite ntabwo tuzigera tukorohera ntabwo media ari yo gusenya abantu media niyo kubaka niyo guhuza abantu niyo gutanga amakuru ntabwo ari yo gusenya abantu so iyo bigeze muri ibi bintu byo kwinjira mu miryango y'abantu ntabwo mfata side mfata ni ya victime c'est tout kugeza aya masaha iyi nkundi bashaka gukubitisha Bruce Melody ni victime niba hari ibyo yakoze bidakwiye Bruce Melody ni umunyarwanda nk'abandi Bruce Melody ntabwo hejuru y'amategeko nk'abandi mu mujyana mu mategeko muvane muri media no kuza guhindanya izina ryangwa kavuka mwe urukumva ntabwo ari wenyine so ibyo ni byo reka mbiveho hano nakoze space ejo bundi kora space abantu bita KTN Rwanda niba ari KTN Rwanda KTN Rwanda mwumvishe ukuntu byageze nakoze space hano ariko abantu bampaye amakuru atariyo ndashaka gukora space iza tugasubira muri ibi bintu baraje ariko niba ari abantu nabonye kugira ngo tuzagere aho dutera imbere abanyafurika tuzatera imbere bigoye my friend abadiaspora baranga nimwe mubizi cyane ubundi iyo ushaka iyo winjiye murimo rugiye kugura inkweto winjira hantu ugiye kugura inkweto ugasanga hari amaduka nka 20-10 akurikiranye bose bacuruza inkweto ku buryo usanga iyo area ari iy'inkweto kandi bose bagacuruza ku buryo n'umuntu ushaka gucuruza inkweto agenda akajya gushaka umuryango ahandi hari inkweto ahandi bacuruza inkweto akabegera kugira ngo bacuruzanye abakiriya babasangire ariko twe wari uzi ko umuntu uje gucuruza iruhande rwawe urebye n'aba namuroga ntidushaka umuntu ukora ibintu nk'ibyacu iyo ni mind ndavuga ko ni chip mindset n'ubujiji bukabije so KTN Rwanda baraje ejo bundi batanishinga izina rya Marshall ibi bintu naje gutungurwa sanze iyi Marshall reset iyi ngiyi yatangiye mbere gukora mbere yabo yafunguye imiryango 2011 igatangira gukora byemewe n'amategeko 2014 muri ibi myaka ishize irenga 10 ejo bundi baraje nabo bita abakomisiyoneri nakubiswe n'inkuba amenya ukuri ariko Godfather ntabwo ngiyewe sinjagira imboga mu menyo ndashaka tuzakora space byose tubivimuzi hanyuma KTN nk'uko ejo twaje tukabavanaho icyasha ko nta muhuriye n'ikibazo cyahawe yago mwabikoresheje mu nyungu zanyu muraza mufata Marshall murayihindanya mubita abakomisiyoneri kandi ari kampani imaze imyaka n'imyaka ikora barafunguye mbere yanyu baratangiye gukora mbere yanyu ibi ngibi turabikora ko muri space nzakora ku wa mbere biratangaje Godfather ntabwo umwe pastor tumeze nk'inda ya matimba so rero ikibazo cy'uyu mugabo Bruce Melody itaha iwacu ntabwo ari ikibazo cyo kureba ngo tukirebe gutya ngo hanyuma ngo nze ngo ahangaha ngo urumva oya ni ukuri birababaje nanga mushyire mu gaciro nk'abantu bakuru mumbwire ibintu bikwiye
Bruce Melody ari kubaka izina. Akazi Bruce Melody akora niko n'abandi bose bakora gashingiye ku kizere no gukundwa n'abantu no kugira imico mizima. So abiri tutavugiye ahangaha ariko niba ngombwa ko tunabivuga nabyo tuzavuga. Ntabwo bikwiye Melody niba yarakoze ibisa n'ibibi ibigize ibyaha azahamagarwa n'ubutabera bagende baburane natsindwa biryozwe natsinda nabwo asabe impozamarira cyangwa atahe ariko gufata iki kintu mukatiye ikibaro kimukubita ngiye bakasa mutwe ndabyamaganye ndabyamaganye. Ntabwo bikwiye ibi bintu nta hantu byaba bitandukanye nk'ihungetwa ryakorerwaga Ben nk'ihungetwa ryakorerwaga Medi n'abandi ntabwo bikwiye. Twari tuzi ko abantu bakoreshaga itangazamakuru barikoresha nabi ari cya kigabo kitagira indangagaciro cya gihomora kimwe bitanuza ninde harya kimwe cyande ikindi kikivuga kiri gushya munda kigira kigira gushinyagurira abantu bagize ibyago nibirebire ariko tuzabigarukaho muri iminsi dufite hagiye kwa kumuriro muri showbiz hagiye kwa kumuriro uteye ubwoba muzabireba kuko ibintu byo kwinjira mu miryango y'abantu abantu bagaje gushinyagurira abandi nibirebire nibindi ntabwo media ari inkoni yo gukubitisha abo mutabyumva kimwe no ariko niba ariko mubishaka ubwo nyine namwe mwitegurize abakubita. So Noble Nombrena urahari ndahari mani ndahari kabisa. Yes, so abantu rero batabakunda ikusa abantu ko komeje gusaba ijambo kandi ntekereza ku bintu tandi kuvuga ibintu byinshi kanze no ntekereza bya saka butindi pazo tu ndahari igitekerezo cyawe. Eh kabisa nange nkuko nakomeje kubikurikira media nago ari inkoni nago ari platform yo gukoresha dusubiza abandi hasi ahubwo mbona ari bwo buryo bwiza umuntu yakoresha bwo gutanga ibitekerezo byubaka. Uyu mukobwa uri kuza ashaka gukubita Bruce Melody hasi nge mbona ari nk'umuntu uri gukoreshwa n'abandi ya kandi anytime byakica izina ry'umuntu ibyo yagezeho. Bruce Melody ni umuntu nawe yakosa nk'uko abandi bose bakosa beta nuko iki kibazo cyajya mu mategeko kurusha kuko babizana kuri iyi mihanda. Imihanda ntabwo ari yo gusenyeraho abantu. Ejo birava kuri Bruce Melody. Ejo twabona nawe Godfather bagushyizeho kesi. You don't know. Inde ngiye udukirenga uzabaze cyane ngiye udukirenga cyarugazo kidatoborwa ni bashyizeho nkeya se ni igiki bataranyita bazanyita se uzi icyo banyise banyise umurozi bacitse banyise umutinganyi banyise umujura banyise indaya banyise interahamwe banyise igisambo banyise nta kintu bataranyita ni igiki So ikintu ndi kuvuga kimwe ntabwo Melody ari we mugabo wenyine mu gihugu waryohewe n'igitsina kibagirwa gushyiraho gapote urumva nibura mwana ari we ibyo ngibyo ntabwo biribuze kuba inkoni yo kujya bamukubitisha buri munota erega kugeza amasaha kabisa niranitose umuntu wese yakora ntabwo ikibazo kikizamuka bagafata nyina butisiga uzi yabadiyane yabikoraga gutya abana n'uwo mwana sha ataramujugunye. So rero twumvikana ikintu kimwe ntari n'ukuntu yamwitayeho hamwitaho se kabutinda zi niyo mwana ba. So ni ukuvuga ngo kandi reka tugurike umunsi reka nkubwire ikintu kibabaje kurusha n'ibindi ni ukuntu uyu mukobwa kano gakobwa kameze nk'akarobo ubwaraza ukavuga ati kora ibi wasanga watamuye n'amafaranga agera ku madorari 20 kugira ngo aze uyu nguyu araho geze Uganda aracanganyikirwa kandi bose nta n'umusilamu y'abaganda ntakasa mutwe. So ibi bintu ni ukuri ntabwo ari ibintu byo ngena iyo bigeze kuri iki kintu aho mbona ntabwo mushobora gufata umunwa mu muhohotere
kinyusi sinumvikana nagira amabe nk'ibibazo y'ibibazo nk'ibyaje nawo bizuru ariko ahangaha arimo kumuhungeta ipa ngeta ngumuhungeta mwavuze ko atari abazimisa da soye ndirimbo ya soye ndirimbo mwaje mukamukubitisha ko ari ko bibye ndirimbo ya fudeto ntibihagije mu muzika akora mwabuze ikintu mukubitisha ku buryo mujya mu muryango we kuzana turi kuvuga kuri uriya mwana ariko reka tugaruke kuri ntuza tugaruke kuri famiye itahe watafite famiye ntabwo mureba n'ingaruka bishobora kugira insecurity bishobora gushyira ku bana cyangwa kuri famiye ye kubera iki mwumva ko icyo mugomba kugira mwihangana n'ibyo mutumvikana mushobora kuzana kujya muri famiye niyo twaronse ibere rimwe ntabwo kandi mitiyo nonsense mike we ex users funga mike yawe muting thank you ndazaguha ijambo se nkomara iki kiganza so noble nk'umuntu uri muri uyu muziki utekereza ko ibintu nk'ibi ngibi statement nk'izi ngizi nkawe nk'umuntu ufite abahanzi managinga iki kintu ntabwo gifite ikintu cyangiriza ku izina ry'umuntu nabona kwitabaje nka manager utekereza ko ibintu bikwiye wumva kome wangari so aha ninde wundi waje mpita bahe ijambo n'abacika kesi urahari kesi 02 we safari kevin manuka I have no time for wasting aha mudidi urahari n'amakanzu magufi dore nuko ngo mugira ngo abagabo kanzu gutaba kwiye bakabatera amada urahari ngenda hari man igitekerezo cyawe uri umutinganyi se ko ndi wambaye ikanzu oya ntabwo ndi umutinganyi nuko hariho umugore ni uwahe kuki ufata umwana w'abantu ukamushyira ahangaha wamusabye uburenganzira iyo ngiyo ni sexual harassment none ko twasezeranye nakumanuye usezerana nawe ntabwo ngo ari umudamu wawe